Ladies and gentlemen, put your hands together for Muhinde. Kubona ikote ry'abana ntabwo byari byoroshye. Nagiye kwa Uno Fashion gushaka ikote, duhera mu gitondo turishaka turaribura. Ngiye gutaha arambwira ngo buretse, ngo mu bukwe bwa Muyango ngo hari ikote umwana we yari yambaye, ngo ni naryo Kenny Sol yakoranye ubukwe. Kenny Sol naramubajije mbese ngo ni iki wabwira abantu bagucaga intege ko nta kintu uzageraho, ngo "Ah, umwana wanzwe niwe ukura." Nanze kumuca intege, ndamubwira ngo ku rugejuru. Abantu bajya bambwira ngo we nawe kama ngo ndabaserereza, ngo ni bagufi, ngo nanjye ndi mugufi. Ntabwo wavuga ibibazo utabayemo. Ibibazo kama yabayemo nanjye nibyo nabayemo. Ejo bundi twajyanye mu bukwe bwa Kiramani, tugeze ku muryango banga ko twinjira, ngo ntabwo turi kuri lisite. Umugore wari urara aramubwira ngo umva, ureba lisite y'abana bambariye umugeni. Twari twagiye twambaye amakote y'umukara, twageze kuri stage tugiye gutanga kado, abantu bavuza induru ngo ziriya champagne nizo mu kihe gihugu ra? Giti yigeze kutujyana kureba inka ze, njye nawe Kama na Kenny Sol, nawe ajyana na DJ Pius. Tugezeyo inka isimbuka ikiraro, iraza ikajya ibatera amahembe, twebwe ikatunyuraho, ikica Giti na Pius, twebwe ikatunyuraho. Tugenda twishimye ngo yadukunze. Umushumba aratubwira ati ntabwo yagukunze, ngo ahubwo mu muco ngo nta nka yica uwicaye. Murabona nambaye nk'umuntu watanga ibitekerezo. Nanjye ndi umuyobozi hano, abahagarariye rubanda rugufi. Franco, urabona utabonye umumodosa, imyenda y'abana irambera. Se niba ari uko nambaye urukweto ruyaga, ndabona mwahuje urugwiro. Uyu munsi Clapton yampaye lift turi kuza hano, agiye kumureba arambwira ngo tugende gutembera, ariko hanze harashyushye, ngo ndambara isengeri. Ndamwinginga ngo Clapton wambabariye ukambara umupira, arabyanga. Twabaye tugisohoka tugeze hanze, abana baradushungera, bakuramo amakayi batangira gushushanya. Nabaze se muri mu biki, ngo turi gukora homework, ngo bari batubwiye dushushanye skeleton. Franco yari yamitiyemo agakote k'umweru, ndakambara. Ngeze muri Simba ngiye kugura utuntu, mpagaze kuri etajeri, umugore aba aranteruye yaneretse kuri comptoir, ngo uyu muti w'isabune nangahe? Christella, John, nabonye ikiganiro cyawe uri gusengera umuhungu muzabana, waravuze ngo ushaka umuhungu ukunda gusenga, ukunda Imana n'abantu, ariko ikintu cya nyuma nicyo cyanyemeje ko ari njye uri gushaka, umusore uciye bugufi. Imana igukubiye kabiri, iguhaye umusore mugufi uciye bugufi. Urakoze.